ni ikimwaro kigomba gukora muri politiki yabo kuko umwe mu ba perezida Sarkozy we yagize ubushake azana mu Rwanda ntiyemera ko bashyigikiye abajenosideri ariko nibura yemera ko hari amakosa ya politiki yakozwe nubwo iyo mvugo atari imvugo ifite uburemere nk'uruhare rw'Ubufaransa ariko nibura hari ikintu cyo kuvuga ngo twarakosheje icyo cyari impamvu ya mbere ibyo rero umwe mu bantu bahatana mu ishyaka rye witwa Alain Juppé ni mu bantu banangiye cyane buri kanya asa nkaho atumva atabona ikibazo ni kuki iki gihe iki gihe rero ni hari ikibazo cy'amatora ngira ngo yiwabo ariko muri iyo transition irimo abantu bahatana ikibazo cy'u Rwanda bashobora kuba bashaka kugikoresha muri politiki yabo icyo ni kimwe icya kabiri kijyanye naho no kudashaka kwiba gutegura ko ibizagerwaho nabo baje gusimbura Trevidice kuko batishimiye ibyari bigiye kugerwaho icya gatatu no gushaka kuyobya gutesha umutwe urwana ngo tureke ibyo turimo tujye muri ayo ariko ibyo byose bikibigenga ni ikimwaro bahorana ese ubundi umuntu ashobora no kuvuga ati niba ibimenyetso birahari koko uragira uti ni na byinshi yewe nta muntu ushobora kubikoresha ngo ubone uko ahantu wabikoresha kuko ni byinshi cyane ubundi birashoboka ko u Rwanda rushobora kujyana mu butabera Ubufaransa ntabwo ariyo nzira simbibona biba kuko nta politiki yise uko imeze y'ubwirasi nta mbese ngo uzabujyana he wari wabona umunyambaraga aregwa ntabwo bafite imbaraga zo kutaregwa nta inzira twari twahisemo ni ngo nimwemere ibyo mwakoze gusa muduhe amahoro twikomereze ubundi kuduha amahoro nibyo bintu bizima kuko n'ubundi nta bakaba urerega erega amateka noneho burya amateka yonyine arakurega hari umuntu ashobora kutakurega mu rukiko kubera ko ubwabyo amateka agucira urubanza noneho ntabwo aregwa n'amateka baracibwa urubanza n'amateka none bwo birashoboka ko u Rwanda rushobora gusaba ko abantu bavugwa mu kugira uruhare noneho rwihariye atari nk'igihugu kuvuga ngo bajye u Rwanda rurega igihugu aho bwakaregwa ba bantu niba ari umuntu wahagaze kuri bariyeri abantu barimo kwicwa niba ari umuntu waguze intwaro akaziha bakoraga jenoside ibyo byo birashoboka ko yajyanwa mu butabera hakurikijwe ibyo bimenyetso nsanga ko ibyo ngibyo bikwiye gukorwa kuko muri raporo ya komisiyo mucyo kugenera mucyo harimo abasivili n'abasirikare kugira ngo bagere kuri hafi 20 uvugwamo bagize uruhare rushobora gukurikiranwa mu mateka urwo ruhare uko mbyumva simbona impamvu u Rwanda rutasaba ko abo bantu bakurikiranwa